Banyarwanda banyarwandakazi uyu munsi turi kuwa gatatu tariki zirindwi z'ukwezi kwa gatandatu mwaka ni 2023 twinjiye mu studio za radio umwe mu gitondo rwose tugira ngo tuganire ku makuru ino minsi ibiri itambutse mwumvishije aho hari abasirikare bamwe bazamuye mu ntera abandi barirukanwa muri make bomburi bomburi muri RDF ariko ibi byose bikaba birimo kototera ya ntambara twababwiye narababwiye nti igihugu cyagushije ishyano igihugu rwose cyaragendesheje aho dufite abajenerali bambaye amapeti ya itexirwa abajenerali rwose Kagame afunga nk'ufunga imiryango yirukana nk'ababoyi nyuma yo kwirukana mu generali witwa Kazura Kazura murabizi yari chef d'état major generali Murasira murabizi yari ministre wa defense abo bose basimbujwe ariko icyaje gutangaza cyane n'abandi ba generali barimo nka Major General Muganga Loise na bagenzi be birukanwe rwose nk'ababoyi kuko bo ntibanasezerewe byibuza nk'abantu bakoreye igihugu nk'abantu barwaniriye igihugu bo rwose birukanwe nk'ababoyi hahandi umuboyi nta masezerano n'abafite hahandi umuboyi nta hantu abashobora kujya kurega aho tujya tubabwira ngo igisirikare cya Kagame ni igisirikare kiwe amwajya avuga ngo jeshi langu silaha zangu gari zangu ibi twarabivuze bakavuga ngo ni amagambo murabyibuka neza yambabwira nti abajenerali b'ibigwari abajenerali b'ibigwari bambaye amapeti ya itexirwa bahabwa na Kagame bavuga ko yahabwa na Kagame batayahabwa n'igihugu kubera ko iyo baza kuba bayahabwa n'igihugu hari kuba hariho ubundi buryo izindi nzira prosesi zinyuraho kugira ngo usezere umuntu w'umusirikare niba ari amakosa yakoze agaca mu nkiko gacirwa urubanza yaba yarakosheje akaba yabihanirwa ariko siko bimeze Kagame rwose muri bwa buryo kugira ngo ahungete bari abasirikare yambika amapeti ya itexirwa ariwo njye mvuga ngo ni abajenerali b'abanyabwoba nabwiye ngo jenerali muzima utamenya gusoma ibihe ngo amenye ko patro wiwe ari hafi kumukubita umweyo ntabwo aba ari jenerali niyo mpamvu nyababwira ngo dufite abajenerali b'abanyabwoba birukanwa nk'ababoyi aba bose mubona harimo abajenerali babiri Major General babiri n'abakoloneli cumi na bangahe bakurikiwe n'abandi ijana na cumi na bangahe nabo harimo byumvikana abamajoro bakapitene abariyotona kandi Kagame akaba yatanze n'itegeko ko bahaye umuntu bita chef d'état major uburenganzira bwo kuzirukana n'abandi batarimo kuvuga bikwereka ko mu by'ukuri abasirikare ba RDF ntabwo ari abasirikare b'igihugu ni abasirikare ba Paul Kagame aho abereka umuryango igihe ashakiye ariko ikibabaje noneho ni aba bajenerali rwose birukanywe nta mperekeza kuko iyo birukanywe mu buriya buryo byibuza nta n'ubwo kinyabupfura ngo babasezerere wenda nk'abarangije amasezerano bazagire avantage sosiyo nk'abantu bakoreye igihugu birukanywe nk'amabandi aho batazagira ikintu na kimwe bazabona nta n'imperekezo bashobora kubona ibi byose bikwereka ibyo tujya tubwira ngo nta bajenerali dufite dufite bajenerali kenyege aho njye mbabwira ngo njyewe aho kuba imbwa y'igihe cyose waba intara umunsi umwe birababaje cyane kubona nk'abantu nk'aba General Muganga Loise ni umuntu uzwi cyane yakoreye igihugu yakoreye icyo cyama bavuga batubeshya kuko bamwetse umuryango nk'umuboyi adafite n'amategeko amurengera adashobora no kugira imperekeza ibi bintu nibyo bikwereka ko ni abasirikare ba Kagame niyo mpamvu ari amapeti yabo mbabwira ngo ni amapeti ya itexirwa ntabwo ari amapeti bahawe n'igihugu kuko iyo baza kuyahabwa n'igihugu no kubirukana byagira inzira binyuramo birababaje cyane kubona mu warwanira igihugu wakoreye igihugu
kumva ngo umuntu ngo amupiganaje cyumu ku muntu wose ngo yatinjiye mu nkotanyi kera yararwanya yagize gute bakamwirukana nyuma y'imyaka 30 ningahe kumugoyi burya bajya bavuga ngo abagoyi nibo birukanwa uko bishatse ariko ibintu byo tubyatubwira njye Francois narabwiye ngo ari abajenerali ni ibigwari hari abajya bavuga ngo njye wenda ngo mba mbahinyura ngo mbantukana ntabwo ntukana ni ibitwaberekaga ko nta bajenerali tugira dufite bajenerali kenyege biri ku muryango berekwa umuryango nk'ababoye mu bindi bihugu bizima bifite abajenerali bakoreye amapeti atari abazamuwe na Kagame bataza bazamuwe n'utunwa twabo n'ibiki byose ntabwo wapfa kwereka umuntu umuryango kuriya kuko hari icyo amategeko y'igihugu abavuga hari icyo amategeko agenga ingabo abavuga ako kubona birambabaza cyane ibi byose niyo nyamabwiye abanyarwanda nta kintu nigeze mbabeshya narababwiye nti abajenerali dufite ni ba jenerali kenyege aho ba jenerali bambikwa ibikomo ngo batava mu ngo zabo basohoka barenze igipangu bigasona abajenerali bazima tukagira umwe si umwe byibuze babiri batatu bane batanu abo ni ba jenerali kenyege reba ntibyumvikana gute ku mujenerali ubundi wabonye ko umujenerali ugeze kugira iryo pita rya jenerali burigadiye jenerali wayoboye abasirikare benshi cyane bagufatiraho icyitegererezo mbese umuntu baramwirukana nk'umuboyi uwo ni mujenerali wa kureba ngo ni majenerali kenyege jenerali b'abanyabwoba jenerali badashobora guhagarara kuba aho njya mvuga ngo kuba imbwa igihe cyose waba intare y'umunsi umwe jenerali bazima abakoroneri bazima babirukana nk'ababoyi nta merekeza ntacyo nyuma y'imyaka 40 n'ubuzima batanze barapfutse imisatsi barimo barwana bagira gute bakabirukana nk'ababonye niyo njya mbabwira ngo rero hari abajenerali batwa n'abasivili mu mitekerereze no kumenya gusoma ibihe niyo tubabwira ngo bacatse batekereza ikibazo en jenerali bamwirukana nk'umuboyi en koroneri bamwirukana nk'umuboyi twarabonye kapitene muri Burkina Faso yakoze umuti afere yarangira mubyirukanye abajenerali babiri n'abandi basiniya ofisa 14 n'abandi ba ofisiye 140 ingahe ngo kandi ngo batanze Kagame yatanze uburenganzira bwo kwirukana n'abandi ariko ibirimo birerekana ibibazo RDF ifite bagiye kwinjiramo nubwo batarimo kuvuga ibyo ari byo bagiye kwinjira mu ntambara amakuru turimo kubona nahoze mbona ni uko inkeragutabara reserve force bose bahamagawe abakuru babo bari mu mafunzo cyangwa bari muri briefing intambara iri hafi rwose gutangira hariya muri Congo nicyo cyari kitumye rwose mbere ko njya ku kazi kugira ngo mbanze mbagezeho amakuru bademo bose barahamagajwe uyu wazamuwe wahawe umwanya wo kuyobora divisiyo ya gatatu Meja General Eugene Nkubito ni divizio iri inyuma y'ibirunga hariya niyo iri mu igomba kwatsa umuriro anytime wagomba kwinjira intambara ya Congo yo turimo turayibona Baraka Muganga wisabiraga intambara shebuja amuteretseho ngo ari uziyobora bamusimbuje umuntu bita Kazura wakwibaza uti bimeze gute ariko ibyo byose urabona ko imibare ya Kagame iraturitse kandi namubwiye ngo nta basirikare afite kuko mugihe tubisubiremo dufite ba jenerali kenyege kubera ko badashobora gusoma igihe badashobora no kwimpoza kuri Kagame ngo bamubwire bati izi ntambara ntabwo ari ngombwa niyo mpamvu mvuga ngo nta ba jenerali ba jenerali n'ama jenerali bagiye babona amapeti Kagame abihera kugira ngo birire cyangwa bakoreshe ibyo ashaka jenerali muzima yagombye kuba afite yarazamutse akava muri yinite hasi muri platon akazamuka muri kompanyi akazamuka akajya muri batayo akajya muri burigade akajya muri diviziyo abo nibo ba jenerali yari kwempoza kempoza afite abamuri inyuma dufite ba jenerali kenyege birukana nk'ababoye nk'abasirikare mufite intambara iraje arimo arirukana abasirikare ni iki kirimo abanyarwanda ntacyo mubonamo ibyo tubabwira ngo nyamara abajenerali icyo akora
twarababwiye ariko ntabwo babumva. Njye nkeka ko bagomba kubitekereza, n'abasigaye baririwe ntabwo baraye ko n'intambara bagiye kwinjiramo buri makosa azajya avamo hari abazajya bayagendamo. Swat bazabita abagambanyi, bazabita abatreti, bazabita abaki. Yari bituma kubereka ko iyi ntambara irakomeye kandi ibintu bigiye gukomera. Kubona n'abajenerali bize, bambwiramo bize turabazi, bafite ama PhD, bafite amadoktora n'iki byose, bagiye bakora amaformasiyo muri za Amerika, mu Bwongereza yose. Bazi icyo isi irimo kuvuga, bazi icyo Amerika irimo gusaba, bazi icyo abanyarwanda barimo gusaba. Kagame va muri Congo, Kagame kagaga izo ntambara. Akora abajenerali ubona ko bacecetse. Kandi uyu munsi ndababwira ngo wizere inkumi mu nzu bwaki gutamaza bizamo tubireba mu gaceceka. Abo bajenerali bose nabo bashobora kuba baragiye babona abandi barengana bambikwa iminyururu, ngabo ba Nyamvumba, ngabo ba Muhire, ngabo bande. Muri make ese ubundi igisirikare bakigiye gusigarana abantu kigiye kwinjira mu ntambara dufite abasirikare amakamanda ari tayari kurwana ari tayari gushyira hamwe ibitekerezo by'abasirikare. Aho buri munsi tubereka ko nta basirikare dufite, dufite abasirikare ba Kagame. Azamura igihe ashakiye, akamanura igihe ashakiye, akirukana igihe ashakiye. Byose ariko ni amarenga. Ibyo nababwiye nti iyi ni intambara nakurikiranye, kandi iyi ntambara izabyinisha muzunga umuntu bita Paul Kagame. Narababwiye ngo buri mujenerali wese agira intambara ya nyuma arwana, yayitsinda akaba marishari, yayitsindwa agapfukama. Ibi narabibabwiye, yamara gukinisha amakarita ya nyuma. Paul Kagame rwose arimo arapanga amakarita ya nyuma, iyi ntambara agiye kwinjiramo. Natayitsinda zizakurikiraho, namwe muracyumva. Ibi Kagame arimo akora abanyagitugu bose bahura nabyo, banyarwanda, banyarwandakazi. Ibi narabibabwiye, nabibabwiye. Ntabwo ari ibintu bibatunguye, nta bajenerali tugira, nta bakoloneli tugira, nta major tugira. Dufite juste abaskuti ba Kagame azamura akanamanura akanasohora igihe ashakiye. Ibyo amategeko avuga ibyo ntabwo biba birimo, ariko ibyo byose ukabona ko ari byo twabwiraga abantu ko iyi ntambara tugiye kwinjiramo ari ikintu gikomeye cyane. Abanyarwanda, abantu bagombye gutangira bagatekereza. Ibyo byose twarabivuze, none reba aho tugeze. Bizagenda gute? Intambara bizagenda gute? Kongo irimo iritegura, irimo iritegura kandi cyane rwose. Isi yose irimo iramagana ino ntambara, ariko abandi bo barimo baragenda bavunira, bahisemo kwiyahura. Aha ngaha rero tuvuga ngo buri munsi nkunda kuvuga ngo FPR ifite byinshi byo gutanga, yakagombye gutanga inda ya bukuru. Ariko ikibazo dufite, dufite abajenerali b'ibigwari bafunga nk'abafunga imiryango, birukanwa nk'ababoyi. Umujenerali muzima ngo bamweretse umuryango nk'umubura, which kind of general you are. Iki ni ikibazo gikomeye cyane. Tugomba kubwira abantu ko abantu bagomba kuba abantu b'abagabo bagatekereza. N'ubu ndacyafite icyizere mvuga ngo bajenerali, bakoloneli, iki ni igihe cyo gutekereza, mukitekerezaho. Ibi murimo mubona abanyitugu inzira ni imwe. There is a time to rise up ku munyagitugu na time to fall. Kagame ari kuri descente a 40 degre. Iba arimo atangiye gukora n'umuntu bita Hitler mu ntambara y'abanazi. Byamubayeho ubwo intambara imukomeranye yatangiye, yishe abajenerali 5,000, funga benshi cyane kuko intambara agiye imunanira. Niko yagiye atangira gukeka ko bamwe ari abagambanyi batarimo kurwana kugira gute. Kagame turabona atangiye kubirukana no kubiruka umuryango n'intambara itaratangira. Ubwo barimo kumutera byo turimo turabibona, kuzana Mubarak muganga kuba chef d'état major, turabona icyo bishatse kuvuga, kuzamura Major General Eugene Nkubito kuyobora divizio ya gatatu iri inyuma y'ibirunga igomba guhita yinjira muri Congo. Turimo turabona icyo bivuga. Ibi byose ni ibintu twababwiye hano kuri Radio Ubumwe. Ni amakuru nakurikiranye kuva mu kwa kabiri, intambara itaratangira, kuko nari mfite amakuru intelligence aho zari ziri hose mbere y'uko banatera. Barya ba kapiteni ntashobora kuvuga mu mazina, ba majoro bande, nari n'intambara twakurikiranye. Ariko ikibazo n'ibi byose ni uko igihugu cyagize ibigwari, tukagira abajenerali b'ibigwari, tukagira abakoroneli b'ibigwari, tukagira abamajoro b'ibigwari, tukagira abakapiteni b'ibigwari, ba leta nabo sinakubwira. Ariko ibi byose
ibyo najya mbabwira ngo ni ikibazo cy'igihe, it's a matter of time. Ibindi byose twifuza gukora Kagame azabidukorera. Ba generale mukanguke, ba koloneli mukanguke, ba majoro mukanguke, ba kapitene ba riyotona mukanguke, mumenye icyo gukora, kuko ibi mubona koze ntakiraba. Nimugera ku rugamba ejo bundi ikibazo kikavuka, benshi bazafungwa, abandi bazirukanwa, ariko ibi byose nkavuga ngo mwirebe kandi mwigaye. Umujenerali muzima ntabwo yirukanwa kuriya, mu bindi bihugu n'abo mu bihugu duturanye ntabwo bigenda kuriya. Mba tuvanga Abanyarwanda rero basirikare, Abanyarwanda turimo turabareba, Abanyarwanda murimo murabareba, byose twarabivuze. Kabangira ngo nongere mbabwire ngo ku nyungu cyangwa ku bw'inyungu z'igihugu, basirikare bakuru barimo murabona Kagame agiye gushora igihugu mu ntambara, ariko ingaruka n'ibizakurikiraho muzabibazwa. Nkunda kuvuga ngo buri mujenerali wese agira intambara ya nyuma arwana, yayitsinda akaba marishari, yayitsindwa agapfukama. Kandi njya nkunda kuvuga ngo nyuma y'ibi byose Kagame na sisiteme ya FPR bari nyuma y'ibi byose, dufitanye urubanza. Mutangiye kuyibona, ibi byose twarababwiye ko bizaba mo murayibona. Nabwira dufite abajenerali ba Cyenyege, abajenerali b'abanyabwoba bere ku muryango nk'abagoye. Ibi biba bironababaje cyane, ukibaza uti harya ya mafaranga igihugu cyatanze babigisha yapfuye iki, ya misoro y'abaturage yapfuye iki, kugeza ubwo umuntu rwose umujenerali bamwereka umuryango nk'umugoyi, nta mperekezo, nta nteguza. Si umwe, si babiri, senior officers 10 abama officers 100 na bikwiriye ko mu by'ukuri nta gisiga kiri kukibaho. Hari abasirikare ba Kagame ku mwanya w'ivuga ngo jeshi langu, silaha zangu, gare zangu, aribo bikwereka ko mu by'ukuri biteye isoni cyane, ariko ntakaraza ntakaraba. Ibyose twarabivuze, ariko nkaba nkomeza kuvuga ngo basirikare mwongere mutekereze, mwongere mwiyumvire, mwongere mutekereze intambara mugiye kwinjiramo ibizazana nayo. Twongere tubabwire ngo izi ntambara nyuma yayo Kagame na FPR tuzagirana urubanza. Nabo bajenerali b'abanyabwoba bashatse batekereza, kuko amaherezo y'inzira ni mu nzu, kandi ingaruka zabyo zirimo zirigaragaza. Banyarwanda, Banyarwandakazi, ntabwo narinje gutinda, nuko narinje kugira ngo mvuge rwose kuri zimpinduka turimo tubona. Ubwoba izibumburibumburi mu RDF aho Kagame yarimo kugerageza kuzamura amwe mu basirikare kugira ngo afate ababona azatuma ku rugamba batagira icyo babaza, n'abandi arimo kugenda yihigizayo kure kugira ngo kubera ko akeka ko wenda bazamubangamira n'amabanga yandi ari inyuma, ariko tuzaganiraho. Nari nanze kugira ntacyo mbivuzeho mu rukerera, nk'uko musanzwe mubizi kuri radiyo Ubumwe tuba tubireba kandi dukorera rubanda, tubabwira uko ibintu bimeze, uko bihagaze, kugira ngo hatagira ikibacika. Ntanababwira ngo mukomere mucane ku maso, muhaguruke rwose murebe ibitambuka, hatagira ikibaca muri humye, kubera ko impinduka irimo irakomanga, kandi ino ntambara byanze bikunze tuzayitsinda. Mwari kumwe nanjye rero François Mutuyemungu, ndabasuhuje cyane rwose, turabashuhuje cyane, kandi nk'uko bisanzwe ibiganiro bya Radio Umwe na Kadashira na Ubutaha komera. Thank you.